Kamba suzi mwese mwahisemo gukurikira gahunda za BTN TV muri aya masaha ya saa sita nimwatiye kubagezaho amakuru hagiye gwaruka ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Kuri wa gatatu abamotari bakoze igisa n'imyigaragambyo mu mujyi wa Kigali basaba ko umubazi zazamurirwa igiciro kuko ngo n'igiciro cyarisanze cyazamutse. Naho mu karere ka Gasabo umugabo yiciwe mu nzu yacururizagamo hanze y'u Rwanda muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Abantu 17 baguye mu gitero cyagabwe acukurwa amabuye y'agaciro. Ikaze muri makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezweho nanjye Liliane Hiradukunda mbibutsa ko hari makuru yacu kandi agiye no guca kuri Facebook na YouTube ni BTN TV Rwanda. Makuru reka tuhere mu ntara y'Amajyaruguru abaturage batuye ku kagari ka Rwamambe mu murenge wa Mugunga mu karere ka Gakenke bavuga ko bagorwa no kujya gushyingura bitewe n'uko ngo hirimbi ryashyizwe ku gasozi ahantu hahanamye ku buryo ngo kuhagera bahageze aho murambo usanga bitaboroheye. Ubuyobozi bw'umurenge nabwo bushimangira ko ngo uyu muhanda ugera hagenewe irimbi ngo atari muhanda nyabagendwa bityo ngo bakaba bagiye kwifashisha umuganda mu kuwutunganya. Gaston Nirembere ku gasozi gahanamye cyane ko mudugudu wa Biraro mu kagari ka Rwamambe mu murenge wa Mugunga wa karere ka Gakenke ngo niho hari irimbi rusange ku buryo abaturage bagurwa no kujya gushyingurayo mu gihe abantu babo bitabye Imana bitewe n'uko nta muhanda uhagera. Kubera kubura uko babigenza rero ngo mu rwego rwo kwigabanyiriza imvune iyo hari umuntu wapfuye umurambo bawutwara mu ngobyi kwawo n'isanduku ikagenda ukwayo hanyuma bagera kwirimbi bakabona gushyira umurambo mu isanduku ibintu bavuga ko bibabangamye cyane ndetse biteye n'agahinda. Ibyo byose ngo bikaba biterwa no kuba nta muhanda ugera kwirimbi ngo nibura bajye bifashisha imodoka mukahageza umurambo. Iyo umuntu yapfuye bitewe n'uko nta muhanda uriyo gukoze ubwo tumushyira mu ngobyi ubwo n'abaturage ubwo bagatwara nk'isanduku ngo akaba ariho twamugeza akaba ariho tumushyiramo ntuza mumva aba ari ikibazo byo bitewe n'uko nyine umuntu wacu aba yagiye noneho n'ikindi ukagerekaho n'imbuneye kumuzamura imusozi ubwo uvuye nk'ano ka biganda ugeranije no kuzamuka twakoresha nk'amasaha nk'abiri ibyo biragoranye noneho kugira ngo wikorere umurambo abahetse baravuze bati ntabwo tuzaduheka isanduka ngo tugende tuyikorera ku murutwe harawe ubikorera nyururuka ikubita hasi none w'isanduka kwikorera iriya ni ukwikora mu kirago no mu ngobyi n'isanduka ikagenda ukwayo. Ikibazo umurambo bawushyira mu ngobyi isanduku bakayijana ukwayo ari n'abahetsi nabo ubwabo yego n'abagabo ariko usangaga babangamiwe iyo bageze rero isanduku bavana wa murambo mu ngobyi bagashyira mu isanduku bityo rero ugasanga ni ikintu giteje ikibazo uretse ko nyine ntawe uri hejuru y'itegeko. Aba baturage barasaba ko umuhanda wasibamye werekezaga kuri iryo rimbi bashyinguramo watunganywa kugira ngo bajye boroherwa no kugeza umurambo ku irimbi bifashishije imodoka bityo baruhuke imvune zo kujya baterera umusozi batwaye umurambo kwawo mu ngobyi ndetse n'isanduku kwayo. Gakozwe hari benshi kagira icyo bakabafashaho nk'uwishoboye afite ubushobozi bwo kubona iyo modoka yageze uwo murambo ku irimbi nta kibazo afite. Imodoka yo iramutse ihari umurambo ikaba yakora nk'umudugudu wa Kabiganda ikabuzamura ko umusozi wa Biraro ikomeje umuhanda w'imunanira iminota na 15 wabugeze ubwo mbese nk'umuhanda wa Biraro gukora mutse gukozwe wenda ashobora kuboneka nk'imodoka cyangwa hari abantu babaje gushingura bafite nk'imodoka nkanga yegereye umuhanda uwo muhanda wa Biraro gura mutse gukozwe umuntu yaje aramugezayo neza nta kibazo. Bakoze uwo muhanda imodoka ikaba yagenda ikaje hagera kuko kenshi abenshi nta muntu ugikunda kugwa mu rugo benshi baba bari kwa muganga wenda bagiye babona nk'iyo modoka yagera aho kwirimba iyo mihanda bayikoze nabyo babidufashijemo byarushaho kuba byiza. Ubuyobozi bw'umurenge wa Mugunga nabwo buremeza ko umuhanda wageraga kuri iryo rimbi kuri ubutakiri nyabagendwa bityo bikagora abaturage kuhageza umurambo hagati aho ngo bakaba bagiye kwifashisha ibikorwa by'umuganda mu gutunganya umuhanda werekeza ku irimbi kuko ngo naryo ari igikorwa remezo gihurirwaho n'abantu. Uyu ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mugunga Uwimana Eugene tuvugana nawe ku murongo wa telefoni. Kigaragara nk'uko wenda niba mwana hageze mwabibonye umuhanda ugerayo ntago umeze neza ariko mu byo turi guteganya iyo ahantu tubona ko hakoreshwa n'abantu benshi biba ari ngombwa ko biza muri priorite z'ibigomba gukorwa. Ubu rero nta yindi plani hari cyangwa indi ngengo y'imari hari uretse gufatikanya n'abaturage tukaba twahasukura tugakora umuhanda neza binyuze mu miganda
ariko none tugateganya ko muno mu bihe bizaza iyo ahantu hagiye igikoburiya na byo ni bimwe mu bikorwa remezo, kuko niba ari ahantu abantu bagomba kujya gushyingura imodoka zigomba kuhagera. Tumo turatekereza ko muri programu za leta tubonye uko tuhashyira muri gahunda ya VUP dushobora kuhashyiramo. Uretse kuba abo baturage bavuga ko iyo bagiye gushyingura umurambo utwara ukwawo mu ngobyi n'isanduku ikagenda ukwayo, hanyuma umurambo bakawushyira mu isanduku bageze ku irimbi. Ibi bintu aba baturage babifata nk'umushinyaguzi, ariko ngo bikorwa kubera amaburakindi bitewe no kwigabanyiriza imvune bahura nazo batwaye umurambo, kubera ko aho bashyingura hatagira umuhanda. Aha rero akaba ariho bahera basaba ko umuhanda ugera kuri iryo rimbi wakorwa mu gihe cya vuba. Gasto Nirembere, BTN TV. Akoze Gaston Nirembere, reka twerekeze mu ntara y'Iburasirazuba mu karere ka Rwamagana, aho umuturage witwa Nyiraneza Jacqueline utuye mu murenge wa Muhazi mu kagari ka Karambi umudugudu wa Kayenzi asaba kurenganurwa nyuma yuko ngo ahinganye imyaka n'umuturanyi we hakabuzwa kuyisarura, aho ngo ikibazo kigije ku buyobozi bw'akagari kugeza kuri ubu bukaba ntacyo buramufasha kugira ngo gikemuke, hagasaba inzego zitandukanye kumufasha maze ngo hakaba yasarura iyi myaka yahinganye n'umuturanyi we akabuzwa kuyisarura. Fulgence Mubasha Nkwaya harakomeza n'inkuru irambuye. Kuba umuturage yakubaka adafite ibyangombwa bimwemerera kubaka akaba yasenyerwa ntago ari bishya mu itangazamakuru, dore ko n'ubuyobozi budahwema gushishikariza abaturage bagiye gukora imirimo yo kubaka kuba bagana inzego zibishinzwe bakaba bakubaka mu buryo bwemewe n'amategeko. Ariko noneho kuba wasenyerwa ukanasahurwa, icyo kiba ari ikindi kibazo. Ibi ni ibigarukwaho na Mukabutera Marie Claire uvuga ko ari umurezi mu kigo cy'amashuri abanza muri bimwe mu bigo by'amashuri biherereye mu murenge wa Jabana, uvuga ko yasenyewe mu kwezi kwa gatandatu ubwo yari yagiye ku kazi, ngo byakure kubi akaza gusahurwa n'abaje kumusenyera. Avuga ko yatwawe televiziyo amafaranga 300,000 ndetse na matora yo kuryamira n'ibindi bikoresho bitandukanye, nk'uko bigaragazwa na kopi BTN TV ifitiye kopi. Ku itariki 15 ubwo nari nagiye mu kazi naratashye ngeze ndumurezi naratashye ngeze mu nzira mpura n'umuturanyi arambwira ati se urajya hehe ko inzu yawe bayisenye. Ubwo nahise mfatwa n'isereri ngwa hasi, biba ngombwa ko banshyira ku rugo ahantu. Barangije bahamagara umutware wanjye araza, hageze koko asanga basenye. Mu by'ukuri mu gusenya nta rupapuro bigeze bohereza bavuga ngo twubatse mu kajagari nidukureho iyo nzu, nta nubwo bigeze baduhamagara ngo tuze dusohoremo ibintu byacu byari birimo. Twashidutse basenye nta n'umuntu babibwiye. Hanyuma umutware nibwo yazaga ahamagara shefu w'umudugudu na mutwara sibo, cyakora mutwara sibo ngo yaraje, ariko shefu w'umudugudu aramusubiza ngo abo basivile muravuga niki mwabaretse bakajya ku murenge ko ari wo wabasenyeye. Bwarake umutware ajya ku murenge, ageze atanga ikibazo, bamukoresha inyandiko baramubwira ngo bazamusubiza. Mu by'ukuri ubu amezi abaye abiri nta gisubizo turabona. Hari ibintu byari biri mu nzu mu by'ukuri tutigeze tubona, cyane ko no mu byo basohoye batigeze banatubwira ngo ibintu byanyu birahanaha, ahubwo bo baratwihore baratubwira ngo ikibazo cyacu bazagikemura. Hari harimo amafaranga, harimo matera, ibikoresho byo mu nzu, imyenda y'umwana n'imyenda yacu, amabase, hari harimo na televiziyo, intebe n'inkweto n'ibindi batigeze bashyira hano ku rupapuro. Avuga ko iki kibazo yakigejeje mu nzego zitandukanye ndetse no ku karere ka Gasabo, ubuyobozi bw'umurenge bukamwizeza ko ngo bugiye gukurikirana iby'iki kibazo. Ngo ariko kuva mu kwa gatandatu kugeza magingo n'aya bakaba baratereye agati mu ryinyo. Amafaranga ari 300,000. Icyo dusaba ubuyobozi ni ukuri ntaho ntageze, umurenge nawo uvuyemo ngera ku karere, ku karere nabwo barongera baramanura ngaruka ku murenge. Ngeze ku murenge executive arangije arambwira ngo ningende ngo nta bintu twari dufitemo,
mu byukuri icyo nsaba ndasaba Perezida wa Repubulika nkuko bajya barenganura abandi kuko mbona rubanda rugufi nta jambo dufite ndamusaba ko yandenganura nkabona ibikoresho byanjye byari biri mu nzu ndetse nkabona naho kuba kugeza izi saha nta bushobozi dufite bamwe mu baturanyi b'uyu muturage bavuga ko ibyo yakorewe ari akarengane kwifuza yuko nuko uno mubyeyi yarenganurwa nta muntu w'umubyeyi ufite abana wo kuba ku gasozi gusa nk'abakene ntago batukandamiza abakire natwe tugomba kugirirwa uruvugiro nyuma y'ibi ngibi ubundi mbona hakora amafaranga n'ubuyobozi buba budashaka kumva abantu bagufiya ahubwo bumva abantu bafite amafaranga gusa kandi hirya no hino andi mazaruzuye ntacyo bayatwaye we bakagutoranya urumwe icyo kintu nacyo giteye intimba abaturage mu mutima ba Rwanda rufiya ntumva rero icyo kintu kibabaje cyane none se ayo mabatu bayabonye ari kwagiye guca inshuro ukavuga uti ejo nzagura ibati rimwe ejo bundi nzagura ibati rimwe ndukagira amahirwe kugira ku mabati 10 bakaza bakayikora bakayajyana ubwo ngubwo ari cyo kintu nacyo kirimo akarengane cyane cyo kintu nacyo mwakagomba kuturenganura nk'itangazamakuru mukatuvuganira kandi bakagusenyera utanahari n'utuntu turi mu nzu bakatujyana ukabura irengero ryatwo bamusenyeye adahari asanga ibintu byose babijyanye inzu bayishyize hasi n'inkarakara baponda ponze n'amabati bayatwaye ubwo ngubwo rero rwose itangazamakuru mwamukorera ubuvugizi ibintu bye akarenganurwa ku bintu by'abatwaye n'amabati ye batwaye n'ibintu byari mu nzu byose batwaye akabona n'aha n'uburyo ki yarenganurwa ku mabati ye wenda bakabana yamusubiza kuri iki kibazo twifuje kumenya icyo ubuyobozi bw'umurenge wa Jabana bwabikozeho kuko uyu muturage yasenyirwa ndetse akanasahurwa icyo asaba ko yakabaye ahabwa ibyo yasahuwe umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge bwana rwa mucyo Ruide Gonzague inshuro zose twamuhamagaye ntiyabashije kwitaba telefone ngendanwa ibyatumye duhamagara umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Gasabo umwari Pauline mu ijwi ryuje uburakari bwinshi agira ati iyo ngukubye ntubyumva ndi mu nama nka message ikijyanye na ruswa akarengane mu myubakire ntago aribwo bwa mbere kivuzwe kuko hari n'abaturage baherutse gutangaza gusiragizwa mu gihe bashaka icyangombwa cyo kubaka ari zimwe mu ntandaro zo gutuma bubaka mu buryo bunyuranyije n'amategeko bibagiraho ingaruka zo gusenyerwa bagasaba ko iki kibazo cyakagombye gukurikiranwa ndetse kikaba cyahabwa umurongo BTN TV mu murenge wa Jabana mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi papi. Umunsi wawe ukwiriye kugenda neza ariko ntiwatuza umwana wawe ataguwe neza gufatanya inshingano zose n'umwana utishimye ntibikunda ahubwo ibyinshi bigenda nabi umwana wambaye pampi itari ya kalite ntatuza ngo ahamahwe mu mubyeyi ese wakora iki ngo ibyo bikemuke icya mbere ni amakuru aguha igisubizo wifuza icyo gisubizo nta kindi no gukoresha pampa za baby steps pampa ya baby steps irihariye kuko ifite wetness and cater tukaba rutubabitwa icyatsi dushushanyijeho tukwereka ko umwana yayikoresheje cyangwa atarayikoresha iyo umwana yayikoresheje utwo tubabi dusibamaho naho yatarayikoresha tukaba tukigaragara umwana wambaye pampa ya baby step ahora na kanyamuneza bigashimisha umuryango umuryango wishimye kandi utekanye nuwahisemo kwambika umwana wabo pampa za baby steps pampa za baby steps ziraboneka hirya no hino mu gihugu BTN event live uburyo bugufasha kuba gukurikira imbona nk'ubona ibirori inama n'indi mihango itandukanye live kuri televiziyo cyangwa imbuga zitandukanye nka YouTube Facebook na private link nabifuza kwamamaza ibikorwa byabo nibatugane waduhamagara kuri 0788452045 cyangwa 0788762654 BTN turayoboye muri service za live Babyeyi umwana watsinze neza akwiriye gushimirwa ariko kandi ntiwatsinzwe tukamwereka urukundo rumukangura ubwonko ubutahagatsinda neza nimuze tubajyane kuri Bambino Super City mu myicungo igiye itandukanye y'abakuru n'abato abageni namwe ngaho kwifotoreza amazi ubudasa bw'imyicungo bukababera urwibutso rw'ibihe byiza mwagize ibigo by'amashuri namwe afite muhuriye n'abana iyo mubazanye ari benshi turabakaturira maze bakayigira amasomo menshi bitewe n'ibyiza bihatatse Bambino Super City iherereye mu mujyi wa Kigali mu karere ka Gasabo umurenge wa Rusororo wenda kugera mu mujyi wa Kabuga ni munsi y'umuhanda ku bindi bisobanuro mwahamagara kuri 0788 51 22 46
urabona ukuntu iyi vewiti ya Land Cruiser isheramye ukuntu bambitse iyi vigo noneho byo birarenze we ni muri Keza Shop duhamagare kuri 0783 63 33. Duhindura imodoka tukazi ubundi buranga buhebuje dukoresheje ama body kits, body parts na interior design biva muri Japan na Dubai. Duhindura imodoka zikuze tukazigira nouveau modeli bitewe n'izarizo. Amatara, ama parashoke, ama use, ama radio, ama jante, ama pine, ama tapi, imireko, marche pied, byose tubyambike kinyabiziga cyawe. Dusanga dukorera mu Gatsata, ujya kuzamuka mu cyerekezo ahari station ya essence kuri pompe ya petrole. Uzasanga icyapa kinini cyanditseho Keza Shop. Duhamagare kuri 0788 63 33. Reka dukomeze n'andi makuru twabateguriye aho mutondo cyo kuri wa gatatu. Bamwe mu batwara abagenzi kuri moto bazwi nk'abamotari hano mu mujyi wa Kigali bakoze igisa n'imyigaragambyo basaba ko mubaziza hazamurirwa igiciro ngo dore ko na lisansi nayo igiciro cyayo cyazamuye aho bashimangira ko ngo zikomeje kubateza igihombo. Ndahiro Valence Papi. Turatabaza turapolisi iraturenganya bagira ngo ifite ubucuruzi bw'amafaranga bwo baratugurisha. Turatabaza nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ikibazo cyacu twagitangaje kera batubeshye ko batwijeje ko ikibazo cyacu kigiye gukemuka none uyu munsi ntikirakemuka. Ikino kibazo cyamubaza nicyo ntandaro y'ibi byose. Mbere yaho umupolisi yaraguhagarikaga akakubaza ibyangombwa, yasanga icyangombwa udafite akakubwira ati nkwandikiye sasiranse kubera ko nawe ufite nawe bibona ko nawe ufite cyangwa se aperime kubera ko nawe ufite. None barakwandikira akakubwira ngo mubaze se ni ibiki, imari iki ngiye umumotari cyangwa imari iki umugenzi. Iyo mubaze ijya kuza umugenzi yigeze atumizaho ngo bazane mubaze ngo abamotari baratwiba n'abagore bacu bari kugenda kubera urirwa mu muhanda kwezi kose kugashira ugakorera polisi wagenda ugasanga plaque irimo ibihumbi ijana cy'umweru ukiri gukorera ubusa muturenganire rwose twebwe turarengana mu muhanda wagira ngo abamotari nta gaciro dufite mu iki gihugu. Ahagana ku isaa tatu n'iminota 45 za mu gitondo kuri uyu wa gatatu nibwo bamwe mu bakora akazi ko gutwara abagenzi kuri moto mu mujyi wa Kigali abazwi nk'abamotari biraye mu muhanda uva kuri apakope umanuka ugana kuri polisi bavuza amahoni menshi cyane icyo bagaragazaga nk'agahinda kuri ubwo twahageraga bamwe mu bamotari twaganiriye nabo bagaragaje agahinda baterwa nuko ngo mubazi itageze izamurirwa igiciro ngo mu gihe sansi yazamutse. Ikindi bavuga ko ngo barenganywa na polisi ngo ku makosa agenda yandikirwa abamotari batamenyeshejwe icyo baheraho batabazanya kubahwa Perezida wa Repubulika. Abandi bagasaba ko ngo zino mubazi zakagombye kuvanwaho kubera ko aho kugira ngo zirengere umumotari ahubwo zimuniga. Ntabwo ari imyigaragambyo papi, none se uravuga ko iyi mubazi esantere bahana igeze sibyo? Ni icyadaratu n'amafaranga 9 none polisi nigufata tubashyizeho imubazi bakwandikire ibihumbi 10 urumva. Iyi mubazi ntabwo nibongera igiciro cy'imubazi nabo nimba ari abantu nabo batekereza. Ese ntabwo mugeraho mubaza ibibazo byanyu ku buryo ikibazo cyanyu agahinda mugatura umuhanda? Ntaho nta hantu tubaza rwose ntaho. Abamotari twararenganye pepa pe, nimba umupolisi agufashe inshuro zingahe zingahe kwandikira nkubeze we nishyuye mu 40 by'imubazi ngo sinayicanye sinayicanye. Ni umugenzi wa 100 n'ugashyiraho imubazi bakagukata ugasigana ucyari 300 uhaye amafaranga yose akumara iki? Reba hano amavuta ageze, amavuta hano ageze n'ibitandatu. N'abagore bacu bari kugenda kubera urirwa mu muhanda kwezi kose kugashira ugakorera polisi wagenda ugasanga plaque irimo ibihumbi 100 ukiri gukorera ubusa muturenganire rwose twebwe turarengana mu muhanda wagira ngo abamotari nta gaciro dufite mu iki gihugu kandi ni twe bantu tuzengura iki gihugu hirya no hino. Ese kuki agahinda kanyu muhitamo kugatura umuhanda? Nta muntu ukigura ipantaro kubera mubazi ahubwo uracyaka umupolisi akakwandikira nta n'ibyangombwa yigiza kwaka. Imubazi bayikuraho nta kamaro, esanse iri kugura 170 mubazi igakomeza ikatubarira nta umva nta nyungu turi gukorera rwose. Baregeye mubazi esanse igura 150 none esanse igeze ku 600 nangahe iracya imubazi iracyari kubura kwa kundi
urakore uracungana n'umupolisi ngo ngoreshyira ro kumubonye bakakwandikira ibihumbi 10 bakakwandikira ibihumbi 10 ngo nuko utacometse mubaze hejuru umugenzi wa 1500 cyangwa 700 kugura ipanaro byaratunanire ipanaro nambaye ko nisa ndo mu motari ufite moto nkora buri munsi barangiza essence kazamuka ibiciro ku masoko bikazamuka niba narajyanaga igihumbi guhaha nkahaha nkashyira mu kamvirope ubu ndajyana ibihumbi 3 no muri ka kamvirope ukagira ngo nta kintu kirimo nge ndumva mwatuvuganira baratubwiye ngo ngibintu byamubazi ngo bagiye kubikira ngo mu mezi atatu ngo bizaba byakemutse nta kintu babihinduyeho nanone uyu munsi biracyari kwa kundi birabananira barangiza bakabishyira mu bandi ngo babishyize mu bashinzwe ubucuruzi nanubu nta kintu barabikora baratubeshye ngo asiranse bagiye kuyimanura baratubwiye ngo ntibazayimanura ngo muzagende mwirwarize ngo ahubwo ikintu muzakora ni ukwitwara neza mukagabanya impanuka asiranse izamuka buri munsi asiranse ibihumbi 160 watwara moto usora buri kimwe cyose ugura ipine y'ibihumbi 30 na bingahe ugura esanse y'igihumbi 1600 wazasagura iki warangiza bakaguhagarika ngo dore ngo urimo ideni utazi ukuntu ryagiyemo moto yawe bakaba barayijyanye ibyo bintu bibaho bagacunga moto uparitse abagaca inyuma yawe bakandika purake bakakwandikira utabizi konditse yo kwandikira umuntu ni iyi ko umuntu akwaka ibyangombwa akakwandikira nikosa wakoze uzi ukajya kwandukana moto yawe agezemo amadeni menshi kandi utazi igihe yagiriyemo abari mu kamodoka ka trafic agafotora purake gutya akarangiza akajya muri office akandika amakontrevasiyo ukajya kwandubonye kontrevasiyo utazi aho yagiye turatabaza polisi iraturenganya iraturenganya wagira ngo ifite ubucuruzi bw'amafaranga bo baratugurisha turatabaza nyakubahwa perezida wa repubulika ikibazo cyacu twagitangaje kera batubeshya ko batwijeje ko ikibazo cyacu kigiye gukemuka nanone uyu munsi ntikirakemuka ikino kibazo cyamubaze n'icyo ntandaro y'ibi byose mbere yaho umupolisi yaraguhagarikaga akakubaza ibyangombwa yasanga icyangombwa udafite akakubwira ati nkwandikiye sasiranse kubera ko nawe ufite nawe bibona ko nawe ufite cyangwa se aperime kubera ko nawe ufite none barakwandikira akakubwira ngo mubaze se niba iki imariye iki ngiye w'umumotari cyangwa imariye iki umugenzi iyo mubaze ijya kuza umugenzi yigeze atumizaho ngo bazane mubaze ngo abamotari baratwiba cyangwa abamotari twigeze dutumizaho mubaze ngo abagenzi baratwiba ubundi twariyumvikaniraga tukamutwara nawe ni umuntu mukuru ntabwo aba ari umwana urahambira kuri moto ku ngufu ngo umutware atabishaka nyakubahwa perezida wa repubulika ariho uturenganura rwose bano bo baraguma bakaturinganya ngo tubihaye abangaba ngo nyuma y'ikimwero ngo barabikemura nabo ngo babihaye aba ntibizigera bikemuka mu by'ukuri aha haje guhinguka polisi ishami rishinzwe umutekano wo mu muhanda riganira n'abo bamotari ribasaba kugira ituze ndetse abasaba ko ikibazo cyabo bagiye kugishyikiriza abagishinzwe bakagikurikirana kikaba cyahabwa umurongo igisa n'imyigaragambyo gikozwe n'abamotari ntabwo aribwo bwa mbere kibaye mu mujyi wa kigali basaba ko ibyamubazi byahabwa umurongo ndetse bakagira n'amategeko abagenga dore ko kuri ubu ngubu bavuga ko bakuyeho amakoperative yarebereraga abamotari hakavugwa ko hagiye gushyirwaho amakoperative 5 azifashishwa mu gukemura ibibazo by'abamotari nubwo kugeza kuri uyu munsi wa none kino kibazo gisa nk'aho cyaburiwe umuti icyifuzo cy'aba bamotari ubwo kizaba gikizwe mu bikorwa ngo buri wese akabasha gutunga umuryango cyangwa akigurira ipantaro ibi tukazabigarukaho dore ko kuri ubu bavuga ko nta muntu n'uyu n'umwe batakira kandi ko bakomeje kubona ubuzima bwabo bujya mu kaga BTN TV mu mujyi wa Kigali ndi Ndahiro Valensi Papi Jacqueline utuye mu murenge wa Muhazi ni mu kagari ka Karambi mu mudugudu wa Kayenzi mu karere ka Rwamagana harasaba kurenganurwa nyuma y'uko ahinganye imyaka n'umuturanyi we hakabuzwa kuyisarura aho ngo yabigejeje ku buyobozi bw'akagari ntagire icyo babikoraho inkuru irambuye na Fulgence mubasha nkwaye bifuza ko mwadukurikiranira ubwo mukaturenganura kuko kwa sosiyari kugeza ubwo ibyanjye biri kuribwa ndeba ni ikibazo uyu muturage Nyiraneza Jacqueline utuye mu kagari ka Karambi umurenge wa Muhazi avuga ko ahinganye n'umuturanyi we witwa Mamarigani ibizwi nka tugabane nyamara bajya kugabana imyaka iri mu murima uyu Mamarigani akabyanga aho Nyiraneza avuga ko iki kibazo cyo kubuzwa gusarura imyaka yahinze kiri gushyira ubuzima bw'umuryango we mu kaga kuko nta byo kurya bafite akaba yaranakigejeje ku buyobozi bw'akagari nyamara ntibwagikurikirana turifuza ko mwadukurikiranira ubwo mukaturenganura kuko kwa sosiyari kugeza ubwo ibyanjye biri kuribwa ndeba sinajya gukuriramo ikintu abana ngo bajye ahubwo ari koherezamo abakozi bagakura
ubu ngiye sinaho nubasha bwo gukandagiramo yo nabi ubwo iyo ntabonye akazi ngo nkore nyine ubwo ndabwirirwa ntakunda kuko sinabasha gukandagiramo barabigenje gucyo ati umugabo niwe watemyeza nsina nta gihamya sosiyali yaraje na hano mu rugo arambwira ngo ngiye gukora dosiye nta kindi ngubwo ngo dosiye ngo y'imyaka ngo ntafi ngo mwiciye urubanza aka karengane kuri uyu muturage kandi kagarukwaho na bamwe mu baturanyi be aho bavuga ko Nyiraneza Jacqueline atarakwiye kubuzwa uburenganzira ku myaka yahinze nyamara ubuyobozi bw'akagari yagejeje iki kibazo burebera ntibugire icyo bukora wajya hinga yabifumbire yegwarize kandi guhinga biratuvuna ageze harare batakugira ahantu hose mishete kirema bakoze n'ifumbire nzayishyiremo ntaba mvuniko we asa nk'uhagarara kureka guhingana nawe bamaze kureka guhagarara guhingana nawe nibwo bahise bafata umwanzuro wo gukura ibirimo bejeje bakabigabana ubwa mbere barakura bajya kwinika iwabo ubwa kabiri baje gukura bashwanye nibwo bagabaniye mu murima wenda yarashyizeho ayo manyanga yo kugira ngo abaheze ashake igishobora kubaheza cy'uko bamwononeye ariko urumva ko yashakaga kubima ibyo ngibyo kuko byabayeho bari byaravuzwe muri gane we yaranze aravuga ati ntabwo njye mbyemeye ko tugabana ati n'ubu nshatse navuga ko nagutezaga ni sosiyali wabizinzitse kuri ashaka ko bidasobanura kumenya byinshi gukarengane kuri umuturage yakorewe umuyobozi ushinzwe imibereho myiza ubukungu n'iterambere mu kagari ka Karambi Vedaste Mukuru arinda yavuze ko iki kibazo bakimenyeshejwe ariko kikaba kitarakemurwa ngo gusa byatewe n'ikindi kibazo cy'umutekano muke cyahise kizamo ubwo bari bagiye gukemura iki uyu muturage bakemeza ko bitarenze icyumweru kizaba cyakemutse bakurikiye kiri priorite cyitoteza n'iki kiri mu bushinjacyaha n'ubugenzacyaha niba bazi uko bazabigenza bazi ikizavamo bakurikije amakuru twatanze hanyuma ikibi ibyo rero cyo turacyadipendinga ntabwo turatuzi ko uwo mubyeyi yakomeje kujya gusarura kuko icyo gihe nta n'umwanzuro twafashe kujya kijyanye n'ibyo kurya kuko tuza twihutire cyangwa icyo cy'urugomo rwagaragaye mu by'ukuri rero isaha n'isaha umubyeyi dufite nimero ze twagikurikira ntacyo bitwaye ariko twanze gukemura ikibazo cy'amakimbirane ashobora kuvamo urugomo gukubita no gukomeretsa ariko urumva hajemo ibyo kurya ibibazo bibiri ikibyo kurya n'icyo cy'urugomo ubwo rero twakemura icyo kindi n'ibindi nabyo ni inshingano zacu tugerageza kubikemura kandi iyi myaka Nyiraneza Jacqueline avuga ko yabujijwe gusarura ikaba irimo imyumbati n'ibijumba bikigaragara mu murima nyamara umuturanyi umubuza gusarura ari we nyir'umurima we akaba yaratangiye kugenda akuriye imyumbati Fulgence Mubasha Nkwaya BTN TV mu karere ka Rwamagana mu murenge wa Muhazi mu kagari ka Karambi Waruzi yuko kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye ni kubw'iyo mpamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe inganda imasoro rwa matera dodoma rubakorera matera zitandukanye zabe zirimo rasoro ibitanda imisego n'ibindi byinshi ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board waruzi yuko matera dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri afurika y'irasirazuba no hagati bikaba ari nayo mpamvu yatoranyijwe mu bigo bitanu byahize ibindi muri Megan Rwanda 2019 shishoza urebe ku muguno wayo niba handitseho KFL Magodoro Dodoma mu rwunge rw'amashuri Nyandungu Great Lakes School Complex ishuri rijyanye n'ibihe mu ishusho y'uburezi nyabwo abana baziga mu mashuri abanza bazigira mu nyubako nshya zijyanye n'icyerekezo Rwanda rwahisemo umunyeshuri wa Nyandungu Great Lakes School Complex ategurirwa ifunguro rya mu gitondo na nyuma ya saa sita Nyandungu Great Lakes School Complex ifite isomero rifasha abanyeshuri gukora ubushakashatsi mu byo biga no gukunda gusoma. Iki kigo kandi gifite computer lab aho buri munyeshuri yisanzura kuri mudasobwa ye bikamufasha kwagura ubumenyi akarangiza amasomo ye yemye. Nyandungu Great Lakes School Complex riherereye Nyandungu ahazwi nko kwa Haji hafi yo kuri 15.
Kidau Yes Phone. Imena mukuba jizao telefone za rurangiza. Tukwa bazari izi higa muri byose Phantom X. Kabu hariwe mukuchesha mafoto. Kupka kamera ya ya megapixel 63 nege. Ubi kupka bashiga magandabili 56. Umuvudu kwa warame ya bashiga 8 na Android ya 17. Nizindi nyinshinga. Come on 17 Pro. Spark 7. Kujibjiro chuhasi kani. Tukwa shirama tivirisi na tiba aplikasyo yose. Hifashishuki mashine ya bukenewe. Ukana habga nizindi mano zishimishije. Tumafitie proposi ya muje. Ahukura telefone. Uka habgindi ya kabiri. Dukore na mumuji hafi ya City Plaza. Hari japa chilini cha telefone chandite mo Yes Phone. Na nyabu koko mashira hamge iru handel kwa Airtel Center. Kujibisa wanuro wahama gata kuni 0.8 makumnyabili na rimge 13 makumnyabili na gatanu. Muri Yes Phone umukria numami. Muri aya mezi y'impeshyi cyangwa se iki hakomeje kugaragara ibiza biterwa n'inkongi z'umuriro zitandukanye zitwara ubuzima bw'abantu zikanateza ibihombo. Mutura Rwanda, dore ibyo usabwa kwitwararika. Irinde gutwika amashyamba, ibyatsi cyangwa se ibiyorero. Zimye umuriro igihe cyose usoje ibyo wakoreshaga. Irinde gutuma abana kurahura. Kwitwararika ibikoresho byateza inkongi nka buji, ipasi, ibibiriti n'ibindi. Muvumva, irinde gukoresha umuriro kugira ngo udateze inkongi. Kirazira kubika peteroli, lisansi na mazutu mu nzu cyangwa kubicururiza muri za butiki. Gutabariza ku gihe kuri nomero 111 na 0788 311 2024 cyangwa se nanone 0788 311 2020 z'ishami rya polisi rishinzwe ubutabazi no kuzimya inkongi kugira ngo hakorwe ubutabazi bwihuse. Murakangurirwa kandi kugira ubwishingizi bw'inkongi z'umuriro. Ni ubutumwa bwa Minisiteri ishinzwe ibikorwa by'ubutabazi Minema ku bufatanye na Polisi y'u Rwanda. Nyemere tuyakomereze ku nkuru y'akababaro nayo imenyekanye kuri uyu munsi, aho bimaze gutangazwa ko Yanga wakunzwe cyane mu gusobanura filime nawe ngo yamaze kwitaba Imana kuri uyu munsi, aho ibi byatangajwe na murumuna we uzwi nka Junior Giti mu gusobanura filime nawe uzwi mu gusobanura filime izagasobanuye Yanga. Rero bikaba bivuga ko nawe yitabye Imana kuri uyu munsi azize uburwayi. Reka twihanganishe inshuti, umuryango ndetse n'abakunze filime zasobanuwe na Yanga, kandi Yanga Imana imwakire mu bayo. Yanga rero hakaba apfuye nyuma yaho mu gitondo, naho muhanzi Ivan Buravan byatangajwe ko nawe yamaze kwitaba Imana. Aba bombi baruhukire mu mahoro. Makuru ya cyaka tuyakomereze mu karere ka Gasabo, aho umugabo yasanzwe mu nzu yacururizagamo yapfuye nk'uko byemejwe n'ubuyobozi bw'agace yaratuyemo. Nitwa Nsanzimana Silver, umuyobozi w'umudugudu wa Binunga, akagari ka Murama, kagari ni Murama, murenge wa Kinyenya. Mu masaha 12 n'iminota 8 nibwo nakiriye message telefone imahamagara y'umuyobozi w'isibo ambwira yuko muri iyi sibo y'indatwa hari umurambo w'umuntu witwa Nsekana ba Valence bishe, akaba aryamye muri supanete. Ntabwo nge nabashije kumugeraho ariko kuko aharyamye ni muri chambrette, umuntu arahengereza akabibona. Yaryamye yubitse inda, bamwishe bashobora kuba bamukubise ikintu ku mutwe kuko hari n'amaraso agaragara aho aryamye ku musego. Ubusanzwe ni umuturage wacu kavukire, ni umugabo arubatse, afite umugore n'abana batatu, afite imyaka 32, akaba yakoraga akazi ko guteka amandazi na chapati n'ibindi bikorwa bijyanye n'ibyo kurya. Hari abantu mwaba mukeka baba bari inyuma y'uyu mugambi mubisha cyangwa yaba yarafitanye nawe amakimbirane? Hari umusore warumaze iminsi igeze nko kuri ine ngo babana witwa Bimenya Imana, niwe bararanaga, ubu yabuze, ubu niwe muntu waza mubi imbere mu gukekwa. Igikurikiyeho ni uko RIB igiye gutangira iperereza ikora akazi kayo. Mu busanzwe ikibazo cy'umutekano muri aka gace gihagaze gute? Ubusanzwe ntabwo cyari gihagaze nabi, ariko ibintu nk'ibi ngibi abantu bari ntihabura urunturuntu. Hari kese zimwe na zimwe zigenda ziba, hari nk'umwana uherutse kugwa mu kirombe, ariko n'ibindi ni ibisanzwe. Mbere na mbere ni ugukomeza umuryango wabuze umuntu
tubabwira ngo ni bakomere kandi bihangane tubari inyuma bindi no kubwira abaturage bagakomeza kwihangana no kuba hafi y'umuryango wabuze ababo ndetse no kujya batangira amakuru ku gihe y'ibintu byahungabanye umutekano. Amakuru ari kuvugwa hanze y'u Rwanda abantu 17 biciwe mu gitero cyagabwe kuri uwo munsi w'ejo kuwa kabiri hacukurwa amabuye y'agaciro hitwa waya ijugu mu ntara ya Ituri ho muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Igitero cyagabwe n'umutwe w'inyeshyamba za Kodeko zakomerekeje abaturage benshi abandi zibafata ku ngufu nyuma yo kubura kirengera. Izi nyeshyamba za Kodeko zasahuye imitungo y'abaturage baje kugerwaho n'ingabo za leta zamaze kwikubura. Ingabo za leta nibwo zageze ahangaha zije gutabara abaturage. Abayobozi b'inzego z'ibanze basabye ko abaturage bacungirwa umutekano kuko batekewe cyangwa se bafite ubwoba isaha n'isaha ko aba bagizi banayo bagaruka bakabica. Umuvugizi w'igisirikare cya Kongo muri Ituri yirinze kugira icyo hatangaza ubwo yabazwaga ingamba zihamye zo gutuza imitwe y'inyeshyamba yayogoje iyi ntara. Muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ubwicanyi bukozwe n'imitwe yitwaje intwaro bukomeje gufata indi ntera mu gihe FARDC igisirikare cy'iki gihugu gihugiye mu guhangana n'umutwe wa M23 indi ikidegembya mu biturage bitandukanye. Imitwe kandi hari ibice usanga ngo yarigaruriye aho ingabo za leta zitaha kandi agize ikirenge bikaba bigira ingaruka ku baturage. Leta ya Kongo itangaza ko ingabo za EAC za EAC zitarimo iz'u Rwanda zatangiye kwinjira muri iki gihugu mu rwego rwo kurandura burundu ibitwe bibarirwa mu 100 yazengereje ubutegetsi bwa Tshisekedi. Kugeza kuri ubu mu minsi muri iki cyumweru mu ntangiriro ingabo z'u Burundi niho byatangajwe ko zamaze kugera muri iki gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Kuri ubu rero bikaba bivugwa ko abantu 17 hariho biciwe mu gitero cyagabwe ahacukurwa amabuye y'agaciro hitwa waya ijugu mu ntara ya Ituri muri icyo gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ni igitero cyagabwe ku munsi w'ejo kuwa kabiri. Reka twitse mu kanyamakuru hari kuvugwa mu mikino. Ryajuru rya karindwi abasizi bahimbiye ibisigo bihasingiza mu kiboneza mvugo kiboneye h'ubwiza nyaburanga butangarirwa na bose. Wari uzi ko ribarizwa mu butaka butagatifu bwa Norvege ahitwa Luxury Garden Palace. Usibye kuba horoshye kugera hakaba hafite parking n'ubusitani byagutse ni heza bihebuje ku bw'imiterere imyubakire n'imitegurire yaho bigeranye n'ibirori by'amateka bihabera n'imihango yose y'ubukwe harimo no kuyifotoreza n'ibindi byose. Si ibyo gusa kandi kuko tubafitiye restaurant bar y'agahebuzo amapartement na maison de passage tutibagiwe sauna na massage byose bikugabanyiriza stress. Waduhamagara kuri 0780 843 787 ukanadusura kuri Facebook na Instagram zacu Luxury Garden Palace. Murakaza neza. Mu rwego rwo gukarishya ubumenyi bw'abana bacu, Isedo Rwamukirezi yemeru Intwari TVET School babateguriye amasomo y'ubumenyingiro mu cyo bise TVET Time. Muri ayo masomo harimo Computer Application and Multimedia Production, Masonry, Tailoring, Hairdressing, Tourism, Food and Beverage Services, Culinary Art ndetse na Auto Transmission and Control System Technology. Ni buri munsi kuva kwa mbere kugera kuwa gatanu, kuva ku isaha ya saa 3 za mu gitondo kugera ku isaha ya saa 4 kuri B10 TV. Naho kuri B Plus TV ni ukuva ku isaha ya saa 6 z'amanywa kugera ku isaha ya saa 7 z'amanywa. Babyeyi, mushishikariza abana banyu gukurikira TV Time. B10 TV na B Plus TV zirahari ku bwanyu.
Ese waba ushaka kujya kwiga mu Bwongereza cyangwa mu bindi bihugu byo hanze muri uku kwa 9 cyangwa mu bindi bihembwe, waba ufite ibaruwa ibikwemerera admission ariko ukaba ukeneye ubufasha bwo kubona visa, waba ufite indangamanota yawe cyangwa ukaba uyitegereje ukaba ukeneye gutangira application, igisubizo cyabonetse hamwe na UNISAF Rwanda. Turagufasha kwiga muri kaminuza za mbere mu Bwongereza zirimo Manchester, Nottingham, Cardiff University n'izindi. Ngwino uhure n'abahagaririzi kaminuza bagufashe kwiyandikisha bitakugoye mu minsi yose y'akazi, guhera saa 2:30 za mu gitondo kugera saa 10:30 z'umugoroba, aho UNISAF ikorera mu mujyi wa Kigali I Remera ku Gisimenti mu nyubako ya Yusa Plaza. Izi serivisi zose kandi zitangirwa ubuntu. Ku bindi bisobanuro duhamagare kuri 087 86 83 83 92. Tugane tugufashe gukabya inzozi zawe. UNISAF, master your own destiny. Yanga Limited ibazanira ibicuruzwa byose bya supermarket biva mu Burayi ku biciro byiza. Ibicuruzwa byacu biraboneka muri supermarket zose nka Sawa City, TD Mili ndetse n'ahandi hatandukanye. Tugurisha tukanaranguza ku biciro byiza bimwe mu binyobwa biva mu Burayi kandi bikorwa na Coca-Cola. Igabanyirizwa muri iki gihe ridasanzwe kugera kuri 20% ku gakarito kamwe ku bicuruzwa bimwe na bimwe. Ntucikwe, duhamagare kuri 0794 44 63 22 cyangwa se utwandikire kuri WhatsApp. Ushobora no kudusura ku kinamba ku muhanda wa KN7RD Kigali haruguru y'umuhanda. Yanga Limited ujuri igisubizo nyacyo. Kije makuru ari kuvugwa mu mikino mu rwego rwo kwitegura umwaka w'imikino 2022-2023. Abakinnyi n'abatoza ba Musanze FC bahuye n'ubuyobozi bw'ikipe baganira ku ngamba nshya zo kwitwara neza muri uyu mwaka w'imikino. Aho aba bakinnyi ba Musanze n'abatoza, ubuyobozi bw'ikipe bwabemereye ko mu gihe bazatsinda APR FC, Rayon Sports, Polisi FC na Kiyovu Sport iwazo, bazajya babakubira kabiri hagahimbaza muski. Kubatsindira he Musanze nabwo bazajya babakubira hagahimbaza muski. Musanze FC yasoje ku mwanya wa gatandatu muri championnat 2021-2022 ikazatangira isura APR FC. Myandi makuru y'imikino, ikipe ya Rayon Sport yamanuye umuzamu ukomoka mu gihugu cya Tanzania wakiniraga ikipe ya Yanga Africans. Uyu muzamu witwa Ramadhan Kabwiri ni umusore wavutse mu mwaka w'2000, ni ukuvuga ko kuri ubu afite imyaka 22. Biravugwa ko rero ngo yari yageze mu Rwanda mu rukerera rw'uwa gatatu, aho biteganyijwe ko hari businyire ikipe ya Rayon Sports kuri uyu munsi. Reka dusoreza aha ngaha makuru twari twahabateguriye muri aya masaha. Mbashimire mwese twabanye muri aya makuru kandi nkomeza kwihanganisha imiryango ya Nkusi Thomas uzwi nka Yanga usobanura Rwanda ndetse n'umuhanzi uzwi mu muziki bose bitabye Imana kuri uyu munsi. Imana ibakire.